Inshuti bakunze mukurikiye Fawali TV turongeye turabasuje n'umwanya makuru mu Kinyarwanda n'amakuru mwateguriye kandi mwegezwaho nanjye Gentil Nshimiyimana. Abaturage mu karere ka Musanze murenge wa Muko bavuga ko bahangayikishijwe n'ubuzima bw'abana batatu barerwa n'umwe muri ufite imyaka 12. Aba baturage bahangayikishijwe n'abana bavuga ko abana bagiye kumara imyaka 2 bibana, aho ababyeyi babo bafunga ibyaha bitandukanye, aho nyina afungiwe mu igororero rya Musanze naho se ubabyara utabitagaho neza akaba afungiwe mu igororero rya Kinigi. Abana batuye mu kagari ka Nyiramuko mu mudugudu wa Kivugiza murenge wa Muko barerwa na mushiki witwa Umuhoza Junior wifatanya no kwiga wiga mu mwaka wa 4 w'amashuri abanza, naho umusaza w'umukurikira akaba yiga mu wa 2 w'amashuri abanza, naho muto muri bo akaba yagiye gutangira amashuri y'incuke. Nyina w'abana yitwa Amahirwe Philomene bivuga yuko yafashwe yabikuje amafaranga ndi kuri telefone, ahamwa n'icyaha akaterwa imyaka 2 ahazafungurwa muri Gicurasi 2025. Naho se w'abana afungiye muri Training Center ya Kinigi aho yafashwe yijandika mu byaha by'ubujura. Abaturage muri umurenge baratakambira ubuyobozi ngo harebe icyakorwa ku buzima bw'abana bukeneye kubungwabungwa bakiri batoya cyane kuko ibyo bacamo bitoroshye. Amakuru yakomeza mu mujyi wa Kigali. Abaturage muri Kangondo muri Nyarutarama bimuriye mu murenge wa Kanombe mu mudugudu w'icyitegererezo basabwa kwagurirwa isoko ry'ubucuruzi. Naho Magaza Aloys uhagarariye abacururiza muri iri soko avuga yuko iri soko ari ritoya kandi bakeneye kurikorera ari benshi kugira ngo batunge imiryango yabo. Naho Magaza Aloys akomeza avuga ko iri soko rikeneye kwagurwa rikanahabwa imiryango 2 dore ko biteza akajagari kuko umuryango winjirirwamo ari umwe, bityo abinjira n'abasohoka bakaba banyura mu muryango umwe bikaba byabangamira abacuruzi ndetse n'abinjira cyangwa se abasohoka. Abaturage bashimira leta ko kungurane bahawe ubu bemerewe kuyigurisha bakaba bakwimukira andi bashaka, bikaba ari ibintu bishimiye cyane, bakaba bashimira ubuyobozi bw'u Rwanda. Tukiri mu mujyi wa Kigali, abaturage batuye mu mujyi wa Kigali bakodesha amazu bavuga yuko bahangayikishijwe n'itumbagira ry'ibiciro ku bukode bw'amazu. Hirya no hino mu mujyi wa Kigali abakodesha amazu bavuga ko bahangayikishijwe n'izamuka ry'ibiciro ku bukode, aho babyuka bagasanga abanyiri mazu burije ibiciro bitandukanye n'amasezerano baba baragiranye bakabura uwo batakira. Umuryango uharanira uburenganzira bw'abaguzi Decor uvuga ko mu itegeko harimo icyuho bikwiye gushakirwa umuti iki kibazo kikarangira. Abaturage mu mujyi wa Kigali bakodesha amazu bavuga ko mu iki kibazo cyarangira cyo kuzamura ibiciro bya hato na hato kuri ba nyiri mazu byabafasha mu mibereho myiza ya buri munsi. Umuryango Ibuka wamaganye ubwicanyi bwakorewe abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi harimo n'umukecuru wishwe rw'agashinyaguro. Umuryango Ibuka uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ukomeje kwamagana itoteza rikorerwa abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi aho harimo n'abishwe. Umuryango Ibuka uvuga ko araho byagaragaye ko abaturage bumva abo bantu bataka ariko bakabiceceka. Ni nyuma yo kumezi 3 hishwe abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi 5 harimo n'uwitwa Nduwamungu Pauline wishwe mu cyumweru gishize. Urupfu rwa Nduwamungu Pauline wari utuye mu murenge wa Rukemere mu karere ka Ngoma rwamenyekanye kwa gatanu tariki 15 Ugushyingo aho umubiri we wabonetse mu kimoteri cyo mu rugo rwe. Nduwamungu Pauline wishwe rw'agashinyaguro umubiri we wasanzwe mu kimoteri we mu rugo, gusa hari igihimba gusa kuko abamwishe bari batwaye umutwe. Amakuru yakomeza mu karere ka Nyagatare hari bamwe mu baturage bavuga ko babangamiwe n'umuntu kuva ku ngurube. Ubworozi bukorerwa hagati mu abaturage batabworora bavuga yuko bibabangamiye kuko banyirira aya matungo batajya bita ku masuku yazo, bityo umuntu kuva kuri aya matungo kazamuka bikababangamira. Abaturage bavuga ko niyo bigeze mu ijoro babangamirwa n'urusaku ruva kuri aya matungo. Amakuru yakomereza mu karere ka Bugesera aho hubatswe uruganda rutunganya umwanda wo mu bwiherero n'amazi yakoreshejwe. Uruganda rwubatswe n'abarwiyemezamirimo b'Abanyarwanda bakora mu bikorwa by'isuku n'isukura bahuriye mu cyitwa FPR. Uruganda rusigaye rutunganya umwanda wo mu bwiherero havemo biogaze na amazi yatunganywa azajya yifashisha mu isuku n'isukura y'ubwiherero ndetse n'isuku y'uru ruganda. Amakuru yakomereza mu mahanga aho abantu 34 bitabye Imana kubera ibisasu byatewe na Israel mu majyaruguru ya Gaza. Umuryango wita ku burenganzira bwa muntu Human Rights Watch uvuga yuko 25 bapfuyemo n'abana 13 bivuye ku bisasu byatewe na Israel mu majyaruguru ya Gaza bikagwa ku nyubako. Amakuru yakomeza mu gihugu cy'Ubuhinde iki gihugu cyagerageje igisasu cyabo cya mbere kihuta kurusha ijwi. Iki gisasu cyageragejwe ku itariki 16 Ugushyingo 2024 cyageragerejwe ku kirwa cyitiriwe Abdul Karim. Bivuga ko iki gisasu gishobora kuraswa aharenga kilometero 1500. Amakuru yakomeza mu mikino aho shampiyona y'abangavu yatangiye ku itariki 17 Ugushyingo 2024 aho APR FC yatsinze Rayon Sport ibitego 9-1.
uyu mukino wa PRFC yatsinze muri Rayon Sport ibitego 9 abantu bakomeje kutabivuga rumwe aho kuvuga ko habaye uburiganya bw'imyaka aho bavuga ko abana bo muri PRFC bafite imyaka myinshi babeshye naho muri Rayon Sport bakaba bafite imyaka mikeya. Gusa nubwo havugwa ibi ubuyobozi bwa PRFC buvuga ko abana bose bafite imyaka 17 ndetse abenshi bari no munsi y'imyaka 17. Inshuti bakunzwe muri Fauli TV turabashimiye, Imana ibarinde, mukore subscribe.